twishimiye kongera kubasanga ku mirongo yose mwumviraho Radio Rwanda. Mu isi yose, abantu nibo binyabuzima byonyine bibyuka bijya ku mirimo itandukanye kandi bakabikora bibwirije. Nitwe binyabuzima byonyine bizi kudakora dakwiye kurya. Muri make, muri iyi si yose, abantu nibo binyabuzima byahimbye umurimo kandi biwushingiraho ibintu byose. Nitwa Ismail Mwanafunzi. Kuva twaza ku isi, umurimo tuwufata nk'ibikorwa bidashimishije na gato. Ni ibihe by'umubabaro no kunanirwa k'umubiri. Nadamira mubwira iti, ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije kutazaryaho, uzaniye ubutaka kuvumwa. Iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibibuvamo, ugombye kubiruhira. Uzajya bukomereramo imikeri n'ibitovu, nawe uzajya urya imboga zo mu murima. Gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima. Urinde ugeze ubwo uzasubira mu butaka kuko arimo wakuwe. Uri umukungugu, mu mukungugu ni muzasubira. Ni ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya yera mu gitabo cy'Itangiriro, igice cya gatatu umurongo wa 17. Ni imwe mu ngingo zatumye twizera ko umurimo ari igihano. Nicyo cyatumye benshi dutekereza ko gukora nta byishimo birimo. Igitabo cy'Itangiriro muri Bibiliya cyemeza umurimo nk'igihano. Bigomba kuba ariyo mpamvu abana bato batemerewe gukora. Nyamara uyu munsi twese tuzi neza ndetse tubona neza ko umurimo ari ikintu cyiza. Hari Abanyarwanda bawita umurunga w'iminsi. Niyo mpamvu umurimo cyangwa se akazi ari ikintu kidufatira amanywa yose cyangwa se ijoro, ku buryo hari amasaha ndetse n'iminsi twisi y'akazi cyangwa se y'imibyizi. Niyo mpamvu hari abantu batekereza ko iki kintu cyitwa umurimo cyakabaye gikozwe mu buryo gishimishije kukibamo. Sosiyete yacu cyangwa se uyu muryango mugari tubamo ni wo wa mbere mu bantu bose babayeho watekereje guhindura akazi igikorwa cyo kwishimisha. Uyu munsi nubwo hari ijanisha ritari rito ry'abakozi bakora bababaye cyangwa se bakorera mu bubabare, ariko hari abandi benshi bakora akazi mu buryo bushimishije, ku buryo ibyo bamwe bakora iyo bari mu kiruhuko abo ngabo bo babikora nk'akazi ka buri munsi. Reka tuvuge ku murimo. Ni iki cyatumye umurimo cyangwa se akazi kahoze ari ibikorwa by'ububabare bimeze nk'igihano, uyu munsi byarahindutse ibikorwa bishimishije ku buryo kuri bamwe ku kazi ariho hantu heza ho kuba kurusha ahandi hose? Icyorezo cya COVID-19 ndetse n'intambara ishyamiranije Uburusiya na Ukraine byasunikiye ibihugu by'isi mu isubira inyuma ry'ubukungu ryaherukaga kera cyane. Ibiciro bya bimwe mu bicuruzwa byageze ku rwego bitari byarigeze kubaho mbere. Umubare w'abatagira akazi ku isi urakomeza gutumbagira biturutse ku gufunga kwa bimwe mu bikorwa by'ubucuruzi, ubwiyongere bw'abatuye isi, ikoreshwa ry'ikoranabuhanga aho zimwe mu mashini zisimbura abakozi. Mu mwaka w'2017, umuryango mpuzamahanga ushinzwe umurimo ILO wavugaga ko 13% by'urubyiruko rwose ruri ku isi ruri hagati y'imyaka 15 na 24 rutagira akazi. N'abafite akazi 77% muri bo bakora akazi katagira amasezerano n'ibindi byose abakozi bagenerwa. Ni inkuru itari nziza ku isi, kubera ko uyu munsi umuntu ubayeho neza n'ufite akazi, nyamara ntabwo ariko byahoze. Nushakisha igitabo cy'uwitwa Jean-François Collange wigisha muri kaminuza y'iyobokamana ya Strasbourg mu Bufaransa, igitabo cyitwa A la sueur de ton front, uraza kubona uburyo asobanura ko ijambo travail cyangwa se umurimo rituruka ku ijambo ry'ikilatini tripalium. Nushakisha igisobanuro cya tripalium, baraza kukubwira ko mu cyongereza ari tristex, cyari igikoresho kimeze nk'umusaraba ariko ufite ibiti bitatu. Igiti kimwe gihagaze ariko giteyeho ibindi biti bibiri binyuranyemo nk'ikimenyetso cyo gukuba. Tripalium bayikoreragaho ibikorwa mbabaza mubiri cyangwa se iyicarubozo nk'igihano kubahamwe n'ibyaha. Nibwo bwari uburyo bwo kubamba abantu. Jean-François Collange anavuga ko mu rurimi rw'Igifaransa umuntu bahaye umurimo bavuga ko bamuhaye ibyo bita charge. Charge nanone bikaba inyito y'ibirego bashyira ku muntu mu rukiko, bakavuga ko umuntu afite charge zirimo kwiba, kwambura n'ibindi. Ibirego muri make. Jean-François Collange yemeza ko ibi ngibi bifitanye isano no kuba umurimo waravutse nk'igihano. Mu myaka ya kera cyane, umuntu ataratera imbere mu mibereho n'imitekerereze, umurimo utaritwa umurimo. Ibikorwa byose abantu bakoraga byashingiraga ku byo bakeneye. Bakoraga ibikorwa bituma bashira inzara, inyota, bakagira umutekano, naho ubuzima bwari bushingiye.
Mu myaka 1000 ishize abantu bavumbuye ko iyo ufashe imbuto ukazitaba mu butaka zikabona imvura n'izuba byangombwa bihagije zimera zikera izindi nyinshi. Bahise batangira batera ingemwe nke zikera izindi nke zo kwirira. Noneho nyuma bateye nyinshi zera izindi nyinshi batashoboraga kurya ngo bazimare. Ibi nibyo byatumye batangira gutura ahantu runaka bakahaguma kubera ko ibyo kurya niho byabaga biri. Nta muntu wongeye guhora agenda nk'uko mbere byari bimeze. Muri make ubuhinzi nibwo bwatumye abantu batura bageraho bubaka imijyi, bagura ibikorwa, batangira gucuruza bagurana ibyo bahinze, bahimba inyandiko n'imibare. Mu bucuruzi abantu batangiye kujya bagurana ibintu. Bwari ubwa mbere mu mateka aho umusaruro w'akazi kakozwe n'umuntu umwe utangira kugirira umumaro undi muntu. Nyuma hahimbwa inzira cyangwa se ikimenyetso kizajya gihabwa umuntu kikagaragaza ko hari icyo yakoze. Icyo kimenyetso bakiguha ukagenda ukagiha undi muntu akaguha ibyo ushaka. Cyagombaga kuba ari ikintu kitaboneka cyane kandi gishobora gutwarika. Bahereye ku mpu z'inyamaswa. Wampa ibitoki nkaguha uruhu rw'inyamaswa cyangwa se ibuye ry'agaciro. Nyuma yaho ibyo bimenyetso baje kubinoza babikora mu mpapuro bandikaho imibare runaka, hakaba hari umuntu ukomeye washyize umukono we kuri urwo rupapuro bikaba ikimenyetso cy'uko hari icyo umuntu yakoze ngo abone urwo rupapuro. Icyo kimenyetso bahise bacyita amafaranga. Aha niho hari hatangiye iyobera rikiriho n'uyu munsi ry'uko icyo kimenyetso ari cyo kigaragaza ubukire, mu gihe ahubwo akazi ariyo soko y'ubukire. Hagati y'umwaka w'3500 n'3000 mbere y'uko Yezu aza mu isi, nibwo havumbuwe inyandiko. Iki gihe ni nabwo hatangiye ibikorwa byo kugabanya abantu akazi. Nibwo abari batuye mu isi bamenye ko mu kazi hagomba kubamo umuyobozi ushinzwe gutekereza, abandi bagakoresha amaboko n'ibitekerezo. Kubera ko hari hariho uburyo bwo kugurana, Abagereki n'Abaromani bafataga akazi nk'umuruho ugomba guharirwa abadafite ikindi kintu batunze na kimwe mu buzima, ndetse batanagira uburenganzira nk'ubw'abandi. Nibwo harimo hatangira ubucakara n'ubugaragu. Ku bafilozofe b'Abagiriki Platon na Aristote, ikintu cyariho gifite agaciro muri icyo gihe kurusha ibindi kwari ukugira ubutunzi maze ugacika cyangwa se ukarokwa amategeko no kubaho uko abandi babishaka, aho wabaga udafite uburenganzira bwo kwihitiramo ubuzima ugomba kubamo. Igikorwa gikomeye kiruta ibindi ni ikikuzanira ubutunzi bwawe ku giti cyawe, butuma ucika ku mategeko ya buri munsi, ahubwo ukabona ubwigenge bwo gutekereza ku mibanire n'imyitwarire. Mu mitekerereze no mu myemerere y'Abayahudi n'Abakristu byari ikintu gitagatifu kuba Imana yararuhutse ku munsi wa 7 nyuma yo kumara iminsi 6 iri mu kazi. Uyu munsi yaruhutseho ni umunsi mutagatifu, nk'aho koko gukora ari umuvumo. Abantu bashyizeho umunsi umwe mutagatifu mu cyumweru aho batajya mu mivumo y'akazi. Hari n'abahisemo umunsi aho bavuga ko gukora akazi kuri uwo munsi ari icyaha, kujya mu mivumo y'akazi ni icyaha kuri uwo munsi mutagatifu. Ibi byiyongeraho ko mu bitabo byinshi by'iyobokamana bavuga ko mu kurema Imana yagiye ivuga iti habeho iki kikabaho, habeho umucyo ukabaho. Jean-François Collange avuga ko mu kinyejana cya 19 aribwo abantu batangiye kuvuga ko Imana yakoze akazi ubwo yaremaga isi. Ahandi bavugaga ko yagiye itegeka bikaba. Indi ngingo ashingiraho avuga ko umurimo ari umuvumo n'igihano nuko mu myemerere ya Gikristo kugira ubutunzi bwinshi burenze ubwa ngombwa ku mibereho yawe ni icyaha, nk'aho gukora cyane ukagira ubutunzi bwinshi cyane bitemewe. Umurimo ni wo waciye ibice mu batuye isi, ni wo wabyaye abatware n'abagaragu, ari nayo mpamvu bavuga ko bidashoboka ko umurimo waba isoko y'imibanire hagati y'abantu kubera ko abatware badakorana n'abakozi. Mwibuke travailler, gukora biva kuri tripalium, igikoresho bakoreshaga mwica rubozo. Ubwo travailler cyangwa se umurimo bisobanura imibabaro. Hagati y'ikinyejana cya 14 n'icya 17 nibwo abahanzi babayeho bakomeye mu gushushanya Michelangelo na Leonardo da Vinci batangiye kujya bakora ibishushanyo ndetse n'ibindi bihangano bigaragaza ko umurimo ariyo nzira yo kugera ku ikuzo n'ubutunzi. Gusa ibi byari iby'abahanzi nyine, kubera ko ntawashoboraga kujya kubwira umugaragu cyangwa se umucakara ko akazi akora kazamukiza.
Mu mpera z'ikinyejana cya 18 nibwo inyandiko z'abanditsi nabo bari abakire barimo Benjamin Franklin, Denis Diderot cyangwa se Jean-Jacques Rousseau zatangiye kugaragaza agaciro k'umurimo. Akazi kari karimo kugenda kiyambura isura yo kuba umuvumo. Iki gihe ni nabwo abantu ba mbere batangiye kugaragaza ishema riturutse ku kazi bakoze. Thomas Jefferson, perezida wa gatatu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, wananditse inyandiko itangaza ubwigenge bw'iki gihugu cy'igihangange, yanditse inyandiko zigaragaza ko umurava no kudacika intege mu kazi bakoze ari byo byashinze Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nibwo mu isi hatangiye ibikorwa aho abakozi bakoresha ubwenge kurusha abandi aribo bahembwa byinshi. Icyahoze ari umurimo nka travail mu Gifaransa cyahise gihinduka akazi cyangwa se emploi. Emploi ni akazi gafite umukoresha uhemba umushahara bitewe n'ibyo umukozi yakoze. Bitewe n'ivumburwa ry'urumuri no gushobora kubara igihe, abantu batangiye gukora igihe kirekire kurusha icyo bakoraga mbere. Mu kinyejana cya 18 ubwo habaga impinduramatwara y'inganda, umusaruro w'umurimo wabaye mwinshi ku buryo butari bwarigeze kubaho mbere. Kuko abantu bari basigaye bakorera umushahara, noneho byarashobokaga ko umuntu akorera undi akamuhemba amafaranga. Amafaranga wa mukozi ahembwe agahita ajya kuyagura ibintu byakozwe n'abandi bakozi. Nguku uko twinjiye muri Société de Consommation cyangwa se umuryango mugari w'abarya kabuhariwe bahora bifuza kugura kandi byinshi. Abakene batangiye kubona ibibatunga, abakire nabo bagwiza ubutunzi. Nibwo buryo bw'ubukungu twahisemo. Kapitalisme. Ubutunzi buturutse ku murimo bwakomeje kwiyongera maze ugukenera ibintu kwacu gusimburwa no kubirarikira. Ibyo abantu bakoraga byari byinshi. Umusaruro w'akazi wari mwinshi ku buryo hari amahitamo abiri: kugabanya igihe cy'akazi cyangwa se kurema sosiyete y'abaryi. Sosiyete irya cyane kandi ihorana irari ku buryo abantu bararikira ibintu badakeneye mu by'ukuri maze ibyakozwe byose bikagurwa. Iki gisubizo mvuze bwa nyuma nicyo twahisemo. Abakozi bahise batangira gushaka kubaho nka bashebuja. N'uyu munsi niko bikimeze. Kubaka umuryango ushingiye ku kurya no kugura, Société de Consommation, nibyo byatumye umurimo cyangwa se akazi ubusanzwe kahoze gafatwa nk'umuvumo, uyu munsi karahindutse umugisha. Kera abantu bakoraga n'ababaga baragowe batanafite uburenganzira nk'ubw'abandi badafite ikintu na kimwe batunze mu buzima. Uyu munsi ukora niwe munyamugisha. Ikiyongera ku kuba uyu munsi abafite akazi ari abanyamugisha, nuko uyu munsi akazi korohejwe cyane. Ntabwo bikiri ngombwa ko umuntu abira icyuya ku kazi. Akazi ka benshi ni ukwirirwa bakoze intoki zabo ku matushe cyangwa se ku mabuto ya za mudasobwa. Abandi banakize kurusha benshi muri twe, akazi kabo ni ugukora ibyo twebwe dukora iyo twaruhutse. Hari abantu bahembwa amamiliyoni kubera ko bakina umupira, nyamara twese iyo tutakoze tujya kureba umupira cyangwa kuwukina. Hari abantu bahembwa amafaranga menshi kubera ko bakoze akazi ko guhimba indirimbo, ubundi bakazenguruka isi yose barara muri za hoteli bayiririmbira abantu. Kubera ubwinshi bw'akazi kari ku isi, umuryango wacu ugura byose. Ikintu cyose kiri kuri iyi si kiragurwa, bisa naho isi yose iri ku isoko. Uyu munsi kugura itike y'indege cyangwa se gutega imodoka cyangwa nanone kugura ibyo kurya muri resitora bigusaba gukanda ku nyuguti no ku mibare runaka muri telefone yawe, ubundi serivisi ushaka ukayibona. Ibi byose ni uburyo bwo kugura ibintu cyangwa se serivisi kuri twebwe abaguzi, ariko ku rundi ruhande iyo dukora ibi tuba turimo no gukora akazi, kubera ko buri kimwe dukoze muri ibi bikorwa byose by'ikoranabuhanga gitanga inyungu ku bigo bikomeye bicuruza izo serivisi cyangwa se byakoze ibyo byuma dukoresha. Ni akazi tuba dukoreye ibyo bigo, babyita le travail du consommateur, akazi gakorwa n'umuguzi. Ni akazi katekerejweho, kigwa neza, kandi buri wese muri twe agakora buri munsi bitabaye ngombwa ko anamenya ko arimo gukorera abantu rimwe na rimwe atazi. Umuguzi uyu munsi ni umukozi mwiza cyane. Iyo dukuye amafaranga mu cyuma cya banki kiyatanga, tuba dukoze akazi kakorwaga n'abatanga bakanakira amafaranga muri banki gishetiye. Ku mastation ya essence, iyo umuntu yishyiriye mu modoka essence we ku giti cy'agafata wa mupira akishyiriramo essence, abakoze akazi ka babandi basanzwe bayitanga bitwa abapompiste. Iyo twiyaruriye ibyo kurya mu maresitora biteretse ahantu runaka, tuba dukoze akazi k'abasanzwe babitanga. Hatariho serivisi zo kwiyarurira, abaseriveri baba benshi.
Madame Marie-Anne Dujarrier ni umuhanga cyane mu mitekerereze. Iyi ngingo yo kuba abaguzi ari n'abakozi ayumva cyane. Abaguzi ni abakozi baboneka cyane kuko baba bahari kugira ngo bagure. Bakorana umurava kuko bifuza ko serivisi zabo zihuta. Ikirenze kuri ibyo byose ni uko ari abakozi badahembwa. Ni abakozi b'intangarugero ku bakoresha babo. Abakozi b'intangarugero banafite ibikoresho bihagije byo gukora akazi kabo. Amamashini asa n'azi ubwenge akora akazi gasanzwe gakorwa n'abantu. Byafashe igihe kugira ngo abantu bumvishwe ko aya mamashini bagomba kuyakoresha. Hubatswe ibitekerezo bifatika kugira ngo dushyirwe ku kazi kari mu nyungu z'abacuruzi. Mu gushishikariza abaguzi kuyoboka ibyo bikoresho bibashyira ku kazi, bijejwe ko bizatuma bakoresha igihe gito, ko bazajya bihereza ibyo bakeneye kandi bakagura ibyo bashaka igihe babishakiye batagombye kwigira ku mucuruzi. Ubwo amafaranga yagombaga guhemba umukozi wari gukora ibyo umuguzi yakoze ahita abikwa n'umucuruzi. Mu ma supermarché cyangwa se inzu zikomeye z'ubucuruzi, iyo abantu bagiye guhahiramo batonda umurongo bashaka kwishyura. Bifata igihe kinini kubera ko uwakira amafaranga aba agomba gufata buri gicuruzwa umukiriya yaguze akagikoza kuri bya byuma bivuga gutya, bigikura mu bicuruzwa bikiri ku isoko muri iyo nzu. Iyo mvune n'umurongo utondwa n'abaguzi bashaka kwishyura ni by'inganda zikora ibyuma bikoreshwa mu bucuruzi zifashishije. Maze mu bihugu biteye imbere hakorwa ibyuma binini bikura ibicuruzwa ku rutonde rw'ibikirimo kugurishwa muri iyo nzu. Babyita gusikana ibicuruzwa kugira ngo abakiriya bajye babyikorera. Uwaguze igicuruzwa akikoreza kuri ya mashini igikura ku rutonde rw'ibicuruzwa byo muri iryo duka bikiri ku isoko, akaba asigaje kwishyura byonyine. Uyu munsi niba bagenda muri za bus ari bo ubwabo bafata amakarita yabo bakayikoreza ku mashini ziyakuraho amafaranga, abo bagenzi baba bakoze akazi k'umuntu wahoze yakira ayo mafaranga akabihemberwa. Kubirebana no kubiza imashini zituma abakiriya bakorera akazi ibigo by'ubucuruzi zihutisha serivisi, ntabwo buri gihe ariko bigenda. Abantu iyo bakoresha imashini runaka batayimenyereye n'ubundi bayimaraho igihe kinini. Hari abantu bitotombera inyuma ya ka kazu kabamo icyuma cya banki gitanga amafaranga bitewe n'uko umuntu runaka wabanjemo amazemo umwanya munini kubera ko atazi gukoresha icyo cyuma. N'ubundi bisa no gutonda umurongo. Kubera ko umuntu urimo kwikorera igikorwa akoresheje imashini aba azi neza ko yahawe uburenganzira bwo kwikorera igikorwa mu bwisanzure no mu bwigenge, ntawe ushobora kwiyumvisha ko ibyo bintu birimo kumutinza. Mu bihugu biteye imbere aho bakoresha ibyuma bakiriye ubwabo bishyuriraho ibicuruzwa bafashe hatagombye kuzamo umuntu wakira ayo mafaranga cyangwa asukura ibicuruzwa mu bikiri ku isoko, icyuma kimwe gishobora kugura 15,000 by'amayero. Mu gihe umukozi wagakoze akazi icyo cyuma gikora aba yari guhembwa 2,500 ku kwezi, bivuze ko mu mezi atandatu yonyine icyuma kiba gitangiye gutanga inyungu, bikiyongeraho kuba kidasaba konje, kidahembwa kandi kikaba kitakora imyigaragambyo. Imashini dukoresha zihutisha serivisi kubera ko abaguzi baba babaye abakozi badahembwa, zigakuraho akazi ku bakozi basanzwe baciriritse ariko zikarema kandi kazi kenshi ku basanzwe bifite. Uyu ni Madame Dujarrier. Kubirebana n'akazi, nibyo koko uburyo bw'ikoranabuhanga bugabanya umubare w'imirimo ku bakozi bo hasi baciriritse ari nacyo kiba kigamijwe. Ariko iri koranabuhanga rihanga akazi ku bakora imashini zisimbura abakozi bo hasi, ni ukuvuga ko ritanga akazi ku nganda no ku bandi bantu basanzwe ari abanyabwenge bakorera mu biro batajya bagera hasi aho akazi gakorerwa. Bivuze ko niba ibintu byahoze bikoreshwa intoki hari umuntu uhembwa ushinzwe kubikora, uyu munsi bikaba bikorwa n'abakiriya bakoresheje ikoranabuhanga. Uwahoze abihemberwa yabuze akazi, ariko ubika akanasesengura amakuru ya rya koranabuhanga akoresheje mudasobwa we yabonye akazi. Twebwe abaguzi twamaze gufata imyanya y'abakozi bahoze bashinzwe ibyo dukora uyu munsi. Mu maduka acuruza bahoze baduhereza ibicuruzwa tugiye kugura, uyu munsi nitwe tujya kubyishakira tugahura n'abacuruzi tugiye kubaha amafaranga. Byose byarakozwe kugira ngo dufate ako kazi. Dufite ibikoresho bihagije ngo tujye mu kazi. Telefoni igendanwa. Uyu munsi mu isi hari telefone zigendanwa nyinshi kurusha uburoso bw'amenyo buhari.
abatuye isi miliyari 381, ni ukuvuga 51% ku ijana by'abatuye isi yose bakoresha internet. Aba bose ni abaguzi bakaba n'abakozi. Ibi byose ni ibikoresho biduha ubwigenge n'ubwisanzure mu kugura tutavunitse. Ubu buryo bwo kugura tutavunitse ni ugukora akazi k'abandi. Nta muhuza mu by'ubucuruzi ugihari, nta mujyanama mu by'ubucuruzi, ni twebwe abaguzi twenyine dukora aka kazi kandi ku buntu, kandi akazi dukora gafite agaciro. Nta nubwo dushobora gukeka inyungu akazi gakorwa n'abaguzi kinjiriza ibigo bikomeye by'ubucuruzi. Muri iki gihe ibyo tugura ku isoko tuba twanagize uruhare rwo kubikora, babyita coproduction des biens. Uyu munsi hano mu Rwanda ndetse no mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi biroroshye cyane gukoresha imwe muri gahunda za mudasobwa ushyira muri telefone yawe ugahamagara taxi, moto cyangwa se voiture bitabaye ngombwa kuhamagara umushoferi ku giti cye. Iyo gahunda ya mudasobwa ikwereka ahantu ukanda, ubundi abafite taxi bagahita bakohererezamo imwe ikaza usa n'uyireba kubera ko baba bakubwira aho igeze buri munota. Ni ikoranabuhanga ry'amasosiyete nka Uber ku rwego mpuzamahanga n'andi akorera mu Rwanda. Mu bihugu byateye imbere mu bwikorezi, mbere kompanyi ikora taxi yabaga ifite ibyicaro bikoreramo abantu bahora bitaba telefone z'abakiriya. Ushaka taxi agahamagara ahaherereye hose bakayimwoherereza. Abitaba telefone bakohereza taxi ni abahuza hagati y'umukiriya n'umushoferi wa taxi. N'ubu baracyabikora, ariko ubu buryo bwunganiwe n'ikoranabuhanga, aho ushaka taxi abyikorera akoresheje telefone ye. Ukanda ahantu muri telefone yawe ugahitamo taxi ushaka igahita igusanga aho uri hose. Yann Ricordel ni umuyobozi w'imwe mu makompanyi acuruza serivisi za taxi mu Bufaransa yitwa Le Taxi Bleu. Donc la part de commande par un intermédiaire, un téléconseiller humain, est minoritaire aujourd'hui. Umubare w'abakozi bakoraga akazi ko kwitaba amatelefone bohereza amataxi uyu munsi ni muto cyane. Uyu mubare watangiye kugabanuka kuva mu myaka 15 ishize. Mu myaka 3 yonyine abantu baduhamagaraga bashaka taxi bagabanutseho 30%. Ni ibintu byumvikana cyane kuko uyu munsi ikoranabuhanga rimo rirakuraho imwe mu mirimo yahoze ikorwa n'abantu bahembwa umushahara. Des tâches qui étaient faites hier par des salariés. Niba uyu munsi umuntu ushaka gukodesha inzu yandika kuri WhatsApp ko akeneye inzu yo gukodesha, hanyuma babonye ubwo butumwa twese tukihutira kwandika tumurangira, ubwo tuba dukoze akazi ka nyiri inzu wagombaga kubyuka akajya ku muhanda gushaka abantu bakodesha inzu ye. Birimo inyungu kubera ko nka kompanyi ya taxi Ricordel ahagarariye iganwa n'abantu 6,000,000 bashaka taxi mu mwaka. Kuri buri muntu ukoresheje gahunda ya mudasobwa cyangwa se application ahamagara taxi aho gukoresha telefone, kompanyi ihita yunguka iyero rimwe ugereranije n'uko yari kunguka iyo umukiriya akoresha telefone uwamwakiriye kuri telefone nawe agahita ahamagara umushoferi kuri telefone. Ubwo buryo bwo guhamagara bwatumaga kompanyi yunguka 3,000,000 ku mwaka, mu gihe ubu ngubu yunguka 6,000,000 kubera akazi kakozwe n'abakiriya. Ibyo umukiriya yunguka byo ntago bishishikaje cyane. Auparavant, on devait attendre dans les années 90. Mu myaka ya 90 umukiriya yagombaga gutegereza ko amwakira kuri telefone. Kandi murabizi ko abakiriya bagira amategeko yabo ku buryo benshi badakunda gutegereza. Ubwo rero imwe mu nyungu zikomeye ziri mu ikoranabuhanga ni uko umukiriya atagikeneye gutegereza. Gusa nawe agomba kuba afite telefone nziza igezweho isa n'iz'ubwenge ya smartphone, akaba azi kuyikoresha neza kandi akaba afite connection ya internet. Si on parle du travail du consommateur, on va avoir les mêmes phénomènes que dans le travail. Si vous êtes compétent pour réaliser la tâche, iyo tuvuze akazi gakorwa n'abaguzi, n'ubundi ntabwo ibisabwa ngo ugakore bitandukanye n'ibisabwa mu kandi kazi k'umushahara. Iyo usanzwe uri umuntu ufite ubwenge n'ubushobozi, ako kazi kagenda neza. Ariko iyo ufite nk'ubumuga bukubuza gusoma, bukubuza kugenda cyangwa gukoresha telefone, ubwo icyo gihe uba wirukanwe mu kazi gakorwa n'abaguzi, bivuze ko hari ibintu butemerewe kugura. Qui fait que vous pouvez effectivement être exclu de certaines consommations lorsque vous n'êtes pas assez compétent. Ibintu byinshi byo gukoresha ikoranabuhanga biba bigenewe abantu basobanukiwe, bazi gusoma no gukoresha iryo koranabuhanga. Bivuze ko akazi gakorwa n'abaguzi nako hari abagafitiye ubushobozi n'abatagafitiye ubushobozi. Uyu munsi gushyira gahunda ya mudasobwa cyangwa se application muri telefone yawe bisaba mbere na mbere kuba ufite smartphone.
ukabuza aho ujya gushakira iyo application kandi ukabuzi kuyibika muri telefone yawe. Nubwo uyu munsi kimwe cya kabiri cy'abatuye isi batunze smartphone, hagati y'icumi na cumi na gatanu ku ijana by'abazitunze nibo bazikoresha ibyo zikora byose uko byakabaye, nibo bazibyaza umusaruro wose. Abandi hari byinshi bataziziho. Hafi buri muntu utunze smartphone aba afite application cyangwa se gahunda ya mudasobwa iyirimo atarakoresha ikintu na kimwe. Kwiga gukoresha ikoranabuhanga ntabwo buri gihe biba byoroshye, kandi abakuze muri twe nta cyizere ko bazabyiga ngo babimenye. Akazi twese dufite ntako bazigera babona. Niba hari amafaranga Facebook yunguka kubera ko hari abayikoresheje, ayabashesha akanguhe bamwe na bamwe izayahomba. Ni kimwe n'ay'abantu batazi gusoma no kwandika. Aba bararenga miliyoni 700 mu isi. Mu bucuruzi ntabwo ari byiza ku rwego rw'ubucuruzi rugira bo ruheza mu kugura, nyamara sosiyete yacu y'uyu munsi irabikora. Gusa hari ubundi buryo bwinshi bwo gukoresha abakiriya. Nyuma yo gukoresha ibiganza, banasabwa gukoresha umutwe. Ubunararibonye bw'abaguzi ku gicuruzwa runaka nabwo buba bukenewe n'abacuruzi ngo babukuremo inyungu. Uyu munsi buri kigo gikomeye cy'ubucuruzi kiba gifite urubuga rwa internet cyangwa se ubundi buryo abakiriya bacyo bakoresha batanga ibitekerezo by'icyo icyo kigo cyakora kugira ngo gikore neza, mu yandi magambo kugira ngo gicuruze cyane. Ubusanzwe ni akazi k'abashinzwe kwamamaza ibicuruzwa by'ikigo cyangwa se abashinzwe ibyitwa marketing kaba gakozwe n'abakiriya. Hano igitekerezo kiba ari ukwinjiza umuguzi mu kigo kugira ngo nawe agire uruhare mu kunoza serivisi n'ibicuruzwa. Ikigo cy'ubucuruzi kiba kimukeneyeho ubumenyi n'ubushobozi ku buntu. Ibi byose bishoboka kubera ko igisobanuro akazi kahoranye mu myaka igihumbi ishize atari cyo kigihari. Akazi gasigaye ari umunezero kurusha uko ari umubabaro. Ni umugisha kuruta uko ari umuvumo. Niyo mpamvu hari akazi kenshi dukora tutanazi ko turimo kugakora. Gusa mu kugereranya inyungu ziri mu mikorere y'uyu munsi n'izari mu yahozeho, izo uyu munsi nizo nyinshi. Naha dusoreje ikiganiro, wari uzi ko ikiganiro tubashimira kuba mwagikurikiye.